Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatatu, tariki ya kabiri, ukwezi kwa cumi na kumwe, 2021. Kuri uyu munsi twibuka abacu bose batuvuyemo. Uyu munsi ku babishoboye bajya gusura imva z'abakirisitu, tukibuka abacu aho bari hose, aho baruhukiye, kandi tukabatura Imana. Natwe tutibagiwe kuko umunsi umwe natwe Imana izaduhamagara. Urupfu ntirutandukanya ab'Imana yahuje. Urupfu si herezo rya muntu, urupfu ntabwo rufite ijambo rya nyuma. Turazirikana kandi n'abatagatifu Eustokio na Tobi, abizihiza bazina babo, mbifurije umunsi mwiza. Uyu munsi rero hari amasomo menshi, ariko hari ayo nahisemo. Irya mbere nahisemo ni ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 25, umurongo wa 6 kugeza ku wa 10. Uhoraho azakorera amahanga yose umunsi mukuru kuri uyu musozi. Abazimanire inyama z'ibinure, banywe divayi iryohereye, abaho inyama zoroshye na divayi imininye neza. Azatanyagurira kuri uyu musozi umwenda warubambitse hejuru y'imiryango yose, n'igishura cyari cyoroshe amahanga yose. Bavandimwe, birashimishije kumva ko Uhoraho ari we uzagutegurira, uzantegurira, uzadutegurira twese abamwemeye umunsi mukuru ku musozi mutagatifu. N'igitangaza, aho ubusanzwe umutware cyangwa sebuja w'abantu yicara bakamwitaho, ubutwebwe databuja wacu ni utwitaho, ni uzatwitaho. Kandi n'ubu yarabitangiye, kuko urebye ibintu Imana gukorera, ikakwitaho, ikaguhamagara, ikaza no kugushaka, bigaragaza ko Imana yatubanje urukundo kandi izahora irutubanza, ndetse no ku munsi w'urubanza izarutugaragariza birambuye bihebuje. Azatsemba burundu icyitwa urupfu. Umwanzi wacu hanyuma ni urupfu. Nyagasani ngo azatsemba urupfu kandi ahanagure amarira yose ku maso yacu, avaneho ikimwaro cy'umuryango we mu gihugu cyose. Ibyo n'Uhoraho kubivuze. Nagiye ngira amahirwe yo guha n'abantu bapfushije, abantu b'inkoramutima, ababyeyi, abavandimwe bashakanye. Urupfu rutera ikimwaro, urupfu rutera igisuzuguriro, urupfu rutera agahinda. Ariko bavandimwe, ku mukirisitu urupfu si herezo, kandi ntabwo rufite ububasha bwo kukuvanamo ibyo wizera. Komeza wizere rero, nubwo waba warapfushije bikomeye, komeza wizere, komeza usenge, komeza utwaze. Hari umunsi Nyagasani azaguhanagura amarira yose ku maso yawe. Uwo ni ubivuga ubwe, ntawe atumyeho, ntawe abwiye ngo abimuvugire. Ni we ubwo byivuge ati nzahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yanyu, mvaneho ikimwaro cy'umuryango wanjye mu gihugu cyose. Uwo munsi bazavuga bati Uhoraho ni we Mana yacu, twaramwiringiye aratubohora, amizero yacu ari muri Uhoraho. Nitwishime tunezerwe kuko aducungura. Ishime unezerwe, umucunguzi wawe ari bugufi. Imana nisingirizwe ibyiza ikora, isingirizwe ko iduhora hafi. Uhoraho ubwe agiye kurambura ukuboko kwe kuri uyu musozi. Bavandimwe, n'iby'igiciro rero twiragize Nyagasani kandi tumwizere muri byose. Nta umwizera uzakorwa n'isoni. Turazirikana Zaburi ya 24. Naho isomo rya kabiri turarisanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohani Ntumwa, umutwe wa 21, umurongo wa 1 kugeza ku wa 5. Hanyuma mbona ijuru rishya n'isi nshya. Koko rero ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byazimiye, n'inyanja itakiriho.
nuko mbona umurwa mutagatifu Yerusalemu nshya yururukaga iva mu ijuru ku mana yabukereye nk'umugeni witeguye gusanganira umugabo we. Ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane muri 1994 nagize amahirwe yo gusangira na Rugamba Cipriane na Dafroza. Uwo munsi wambereye umunsi w'umugisha. Twarasangiye ku meza saa sita, turangije turaganira, hanyuma nimugoroba tujya kuririmbana na Rugamba muri Saint Paul. Sinzibagirwa atwigisha indirimbo yitwa Nzataha Yerusalemu Nshya, aho umwami antegereje. Maze arahitubyinira, aratubwira ati, ese ni gute wataha Yerusalemu wijimye mu maso? Arayibyina aseka afite indoro nziza abengerana ubwiza bw'Imana. Twatandukanye masambiri z'ijoro, hafi sambiri z'ijoro, arantwara ngeza mu rugo iwacu, hanyuma buracya mu gitondo arapfa n'umuryango we. Urupfu rwe yari yararwiteguye, yari yiteguye gutaha Yerusalemu nshya. Ataho umwami azampamagara nzagenda mpamiriza. Bavandimwe, ibyo twizera si umugani, si amashyengo, ni ukuri kuzima, kandi Imana iziyereka abayikunda. Dafroza bajya kumurasa ati, nimutugirire vuba twigire aho hantu heza. Ijuru rero bararitashye, natwe turyitegure, hari umunsi tuzabona ibyo byiza Imana yasezeranije abayikunda, kuko ni isezerano ryacu, kandi isezerano ry'Imana ntirihinduka, ntirihera, nta nubwo rizimira. Uwo murwa mutagatifu tuzawuhingukamo, maze hamwe n'abatubanjirije turangamire ubwiza bw'Imana, tumeze nk'umugeni wateguwe na Nyagasani. Hanyuma numva ijwi riranguruye riturutse mu ntebe y'ubwami rivuga riti, dore ingoro y'Imana mu bantu, izabana nabo, bazaba abantu bayo, Imana nayo ibane nabo, izahanagure amarira icyitwa agahinda cyose, izahanagura amarira yose. Iri jambo rirongerera garutse ku Imana izaduhanagura amarira yose twarize, izanagura ikitwa amarira cyose ku maso yabo, n'urupfu rwayo kuzongera kubaho ukundi. Rero urupfu rufite iminsi mike, ruratubabaza, ariko rufite igihe gito. Hari igihe ruzazimira abavandimwe. Icyunamo, amaganya n'imibabaro ntabwo bizongera kubaho ukundi, kuko ibya kera byose birangiye. Nuko uwicaye ku ntebe y'ubwami aravuga ati, dore ibintu byose mbigize bishya. Bavandimwe, aya magambo ni ayo kwizerwa. Imana yiyeretse abayo, kandi izatwiyereka ku buryo burusumbijeho igihe tuzaba twayisanze. Ishime rero unezerwe, kuko utaremewe gupfa, ahubwo waremewe kubaho. Haranira kubaho, uharanire gusanga ubwo buzima. Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Yohani umutwe wa 11 umurongo wa 17 kugeza kuri 27. Yezu agezeyo asanga Lazaro amaze iminsi ine mu mva. Kuva i Betaniya kugera i Yerusalemu hari nk'intera y'amasitadi 15. Hari haje Abayahudi benshi kwa Marita na Mariya kubahoza urupfu rwa musaza wabo. Mperutse kuganira n'umunyeshuri wanjye wapfushije umubyeyi, wapfushije mama we, arambwira ati, sinzi uko nabaye, numva ntazi uko meze. Ibyo ni ibimenyetso by'urupfu n'agahinda. Iyo umuntu apfushije ntamenye uko ameze, ntabariho. Ariko bavandimwe, haracyari amizero. Yezu yageze kwa Lazaro na Mariya na Marita. Lazaro amaze iminsi ine mu mva. Ku Bayisraheli yari atagishoboye kubaho, byarangiye bemeye ko yapfuye, ndetse bamwe bavuga bati, uramenye ntunamwegere kuko yanutse. Ariko aho Yezu ageze haba ubuzima.
n'urupfu ntirumukanga n'urupfu ntirubutangira. Ariko Mariya yamubwiye, Marita yabwiye Yesu ati mwigisha iyuba hano musaza wanjye ntabwo aba yapfuye. Hari igihe dupfusha umuntu akagira ati mana wagiye he, mana kubera iki, mana kuki ari njye, mana wanyanze wantereranye. Aya niyo magambo Marita avuga ati yuba hano musaza wanjye ntaba yarapfuye. Hari igihe kinini twabwiye Yesu uti iyo ubana natwe ntabwo tuba twarapfushije bene aka kageni, iyo ubana nanjye abana banjye ntibaba bapfuye, iyo ubana nanjye umugabo wanjye ntaba yapfuye, ubana nanjye umugore wanjye ntaba yapfuye, umuvandimwe, inshuti, umubyeyi. Ariko twe gutinda ku rupfu rw'inyuma, kuko uru rupfu ni ruto cyane ugereranyije n'ubugingo Imana ituzigamiye. Yesu yarazi neza ko urwo rupfu ari urw'akanya gato kandi ko atari urw'iteka. Ariko Marita yongeyeho ati ariko n'ubu nzi ko icyo wasaba Imana cyose yakiguha. Yesu ati musaza wawe azazuka. Ariko Marita ntabwo ari byo yashakaga kumva. Yashakaga kumva ko ahita amuzura ako kanya. Aterega ibyo ndabizi, nzi ko azazuka ku munsi w'imperuka. Yesu aramubwira ati nigezuka n'ubugingo, unyemera naho yaba yarapfuye azabaho. Byongeye kandi umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa. Ibyo urabyemera? Marita ati yego nyagasani, nemera kuri Kristo umwana w'Imana waje muri iyi si. Wowe se muvandimwe uremera nyuma y'urupfu rwabawe, urakemera ko Yesu arizuka n'ubugingo, urabyemera? Ngaho rero haguruka mu rupfu wamamaze ukwemera kwawe. Ubwire Yesu uti no muri uru rupfu, no muri ibi bigeragezo, na nyuma yo kubura abanjye, ndakwemera uri Kristu umwana w'Imana waje muri iyi si. Yesu ni ubuzima budahera budashira. Akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.